Allo, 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 mwaramutse abandi mwiriwe, tubaha ikaze kuri MK Family TV. Twe tuzutse neza hano iwacu, turashima Imana, none tuzukisha amahoro, ntacyo twatanze mu buntu bw'Imana, ibonye uraryamye birakunze, uba ari umugisha udasanzwe. Ni benshi baba babyifuje, ntacyo tuba twatanze, ayo ni amahirwe tuba twongerewe ku yandi. Niyo mpamvu dusifuze ngo Imana ishimwe cyane. Ikindi cyongeyeho, first wait, what do you want? Okay, nitakuja nikupee. Sawa. Sorry. Nuko rero iyo ubonye birakunze, ubyutse amahoro, ntacyo uba watanze, umugisha ku wundi. Nawe urashobora kuba wahuye n'ikibazo runaka, urarwaye se, uragwaje se, dore ko turi mu isi ihorana ama-challenge atandukanye. Uyu munsi uri muzima, ejo urarwaye, uragwaje, hahora hari impinduka zitandukanye. Muri ibyo byose turavuze ngo mwihangane, mukomere, ni mu isi, nta kundi. Ariko hari ibyiringiro. Burya mu buzima icy'ingenzi ni ukudacika intege, ni ukutabura ibyiringiro. Nubwo biba bigenze gutyo, uravuga ati okay, nubwo bigenze gutya, ariko mfite ibyiringiro ko ejo bizogenda neza, ejo bizomera gutya. Nicyo cy'ingenzi gutya. Ariko burya kubura ibyiringiro biba ari ibindi bigeze kuri step ya nyuma. Rero icyo mbifuriza ni ukutabura ibyiringiro, ni uguhora n'ibyiringiro, ugahora uri strong, ugahora ukomeye, ushikamye muri ibyo bintu ibyo ari byo byose, kurwara, kurwaza, ugomba gukomera, ugasenga n'Imana. Ibyo usenga ntabwo idashoboka. Inshuti za MK Family TV, rero nk'uko mubizi, turabakunda bikomeye. Nubwo nyine tubura, ariko si kwa bayo mugari w'Abanyakenya. Sasa nashatse kugira ngo turebere hamwe, maze igihe ndeba kuri za YouTube y'akanyama mbonye, noneho mbona ari inkuru nabonye muri Kenya, hejuru ya wa mama nako, ariko yari n'umukobwa, ngenda avuga donc ari umukobwa kubera ko tuziranye, ari umukobwa yaje avuye mu Bwongereza, aje gukora ubukwe muri Kenya. Abantu babaye muri Kenya barahita bamenya abo ndi kuvuga. Donc ni umukobwa wari uvuye mu Bwongereza, nagiye mbona abantu benshi bamupostinga, bamushyira ku masitati, bamushyira hehe ku maprofile, ibintu nk'ibyo bamuvugaho. Niyo mpamvu nashatse kugira ngo gusa ngo muvugeho gusa akanya gatoya, ariko nta zina ndikoresha. Donc iyo story ukuntu yagenze, ni umukobwa wari uvuye mu Bwongereza, akundana n'umuhungu, yavuye ngiye donc kubera ko impamvu nashatse kubivugaho nije wabakoreye muri mariage yabo bakora wedding. N'umuhungu yaravuye mu Bugande, araza, yarasigaye aba Kitengela. Kitengela ni agace kamwe ko muri Kenya ku batahazi. Noneho rero murabizi, nakoraga decoration uwo ari we wese iyo wumvishe ngo abantu basubize the date, ugira amatsiko yo kugira ngo umenye abo bantu, ukabasaba donc nyine ukabasaba akazi. Kuko niko kazi nakoraga. Nanjye nagira uwo mugisha, mbona basohotse kuri date, mbasaba akazi, ni ukuri bambera abana beza, bampa akazi. Cyane ndashimira umukobwa, ni umwana mwiza, utuje, uri poze, uvugira amagambo make ashoboka. Njye nabanye nawe, donc icyo gihe nyine muri iyo process yo gutegura ubukwe, ni umukobwa mwiza, ucishije makeya, utuje. Ni ukuri ndavuze ngo warakoze mama, wampaye akazi icyo gihe. Bampaye akazi, kandi icyo gihe bampaye amafaranga menshi pe, amafaranga atubutse. Ariko si ibyo nashatse kuvuga hejuru by'ayo mafaranga, yego nayo aba akenewe, iyo ukoze urahembwa. Cyane ikintu nashatse kuvuga ni hejuru y'ukuntu ubukwe bwabo bwagenze. Ni ukuri bwabaye ubukwe bwiza, ndibuka bampaye akazi nyine nk'uko nagasabye. Then twari dutuye Kasarani, twebwe biba ngombwa nyine ko dutega, turagenda tuja Kitengela. Ndibuka bwari ubukwe bunini, twebwe bwari ubukwe bunini, bwari ubukwe bwo gusaba no gukwa. Urumva imihango yose yabaye umunsi umwe.
no gusezerana imbere y'Imana na reception byose the same day. Urumva bwari ubukwe burebure bwasabye kwitegura bihagije cyane nkatwe, ndimo ndavuga igihande cyacu nkatwe yari team ishinzwe kudekora. Byadusabye umwanya munini, bidusaba imbaraga nyinshi pe. Ndibuka iryo joro twahageze nijoro dutegereza amahema, imodoka yari kuyazana kubera ko yari amahema menshi. Bwari ubukwe bwateguriwe bw'abantu 500. Urumva buryo yateguye 500 personnes, haba hari intebe nyinshi, twazizanye amahema kudekora. Urumva twahise dupakiza imodoka yacu yari ifite ibikoresho, turaza turahagera dutegereza imodoka igomba kutuzanira ayo mahema n'izo ntebe. Ihagera itinze. Urumva urugendo iyo yari kuva mu muco, urumva kwanga ibyo mu muco nayo mutahagurukanye, byabaye ngombwa ko tuyitegereza. Turategereza iraza, yageze ku masaha 4 gutyo, kandi noneho hari hariho utubura. Kandi icyo gihe ndibuka yari periyode y'ubukonje muri Kenya. Burya muri Kenya naho haba igihe cy'ubukonje hakaba n'igihe cy'ubushuhe. Igihe bategura ubukwe yari periyode y'ubukonje. Ndibuka twari turi kumwe n'umugabo bita Mark, nawe ndamusuhuje, n'umuhungu bita Ale, ubu ni umupapa, nawe ndamusuhuje. Ni umuhungu wanjye, yambaye hafi cyane, twarakoranye mu bintu bya decoration. Twaraye hanze turara dukubitwa n'imbeho. Hari impamvu iyo nkuru yaho. Turara dukubitwa n'imbeho, dutera amahema, dutera intebe 500, turadekora, turazambika, dutera ama round table zose. Mana yanjye, tubona irarangiye. Mu bitondo buja gucya gutya. Ndibukana nijoro umuhungu yaraje ansanga kuri tele nyine, nyine agira ngo arebe ukuntu turi gutegura ubukwe bwiwe, arishima aravuga ati sister thank you, ndabona muri kubikora neza. Ariko arambwira nza nibuka hari akajambo yambwiye, arambwira ngo sister ngo ni na mwene wacu bari mugorora, ngo sister ngo uzi n'ikindi, ngo hari abantu bari kuca intege ngo ndeke ngusubukwe, ngo ariko ngo jewe ngo naramukunze mutakishobora kundika. Ati yego bro, sinari ngomba kukubuza gukora ubukwe, tugomba kubukora n'Imana irabushyigikira kandi biragenda neza kandi muzobana. Ati rwose ngewe ati ubukwe ngomba kubukora. Hari nijoro nuko numva nta kibazo gihari, ubu turabutegura, n'ukuri buritabirwa, hari abantu benshi, hari ibiryo bihagije. Umwana w'umukobwa ntabwo atagize, atanga amafaranga, natwe tudekora. N'ukuri yaduhaye amafaranga menshi pe. Hari arimo ifaranga, nibuze ifaranga. Umwana w'abandi atanga ifaranga, ndabyibuka icyo yaravuye mu Bwongereza, yewe yatanze ifaranga pe. Nabonye ifaranga muri iyo decoration ya Kitengela. Turadekora wedding, turarangiza ya Doti. Mu gitondo tuzukira muri salle, byari byegeranye niyo mahirwe twagize. Yahabereye Dote mu kibuga, mariage bira muri salle, tutatwishyiramo mu gitondo cya kare, tudekora salle, turarangiza. Nuko kubyo bavuye muri Doti direct bahita binjira muri salle. Nabyo n'ukuri bigenda neza, turashima Imana, nayo tudekora neza, nabyo tubona akazi kagenze neza. Ikintu cyambabaje ni iki ngiki, urabona umuhungu, imagine nawe kuvuga ngo umuntu avuye mu Bwongereza, ateze indege, araje, yadepanshije amafaranga. Njega nari mpahagaze, niyo mpamvu ndi kuvuga ibyo bintu. Ni ukuri nategereye izo nkuru, ndavuga ati abantu baravuga ibyo batazi, reka mbibasobanurije, nari mburi mu bukwe bwabo. Umukobwa w'abandi aradepansa kandi ni umwana mwiza utuje, ntabwo nabivuze imbere. Nuko aradepansa, abantu barabwitabira, turabwishimira. Bwari ubwo burimo umunezero, igisimba giteye ubwoba. Umuhungu ibyo byose karabibona ko umuntu aradepansa, avuye mu Bwongereza, adepanshije amatike, agize gute, araje. Yavuga ati yewe, basa kigera ku kibuga cy'indege, ati nje mbivuyemo. Araceceka. Ndibuka ko n'umunsi wo kuja kumutega yarampamagaye ati sister, mimi nataka maua, nataka flowers ya kwenda kupokea fiancé wangu atakuja. Cyane mukorera ururabo bwiza, buke nziza, nagiye mbona isirikira kuri ku ma profile y'abantu benshi. Nukuri rwa ururabo bwiza pe, amaroze y'umutuku, basha kumutega ku kibuga cy'indege, araza. Urumva icyo gihe cyose yamubonye
niba koko ataramwiyumvishemo aba yahise avuga no for me I'm not satisfied, agahita abyihorera. Ariko arabyihorera, iyo process ikurakomeza, umwana aradeba. Kandi ubukwe bwabo bukambabwira n'ikindi, harimo cortege, yari yafashe abahungu batandatu, abahungu beza barembare afata abakobwa uduslay queen, haki yari wedding nziza, afata uduslay queen twiza, udukobwa za namanibuka, abahungu bari bambaye amakositime ya grey, abakobwa barambaye udukanzu n'uba turimo nk'icyatsi, abakobwa batandatu, udukobwa duteye neza, abahungu barebare b'igishongore. He bwari ubukwe ndababwiye, umuntu utarabonye buriya ko yarahomze. Rero mpamvu ndi kubabaririza inkuru, ubu bakora ubukwe bwiza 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 mwarahomze mu mutabaye muri iyo wedding. Turajya habaga no kudansa, abantu barabyina igisimba gikomeye, igisimba gikomeye. Turi muri mariage barangije kubasezeranya, habaye igisimba nyine, bwari ubukwe bw'umunezero n'ukuri, nta bindi byari byihishe inyuma. Iyo bihaba n'uriya mwana w'abandi ntaba yaraje. Icyo ndi kuvugira bino bitu rero, umuhungu ibyo byose, umwana w'abandi aradepansa, ababyeyi b'umuhungu nabo bava mu Bugande baraza baza muri Kenya ngo baje kumushyigikira, bamuje inyuma barasinya, ba marene baraza nabo. Ndibuka marene ndagusuhuje aho kitengera marene nawe araza arasayininga ko bashigikiye. Ba MC ndibuka ba MC nabo ndabasuhuje. Bwari ubukwe nyine buhagaze neza, bwateguwe, burimo ifaranga, burimo ifaranga, ufite na organisation, nta gituma butagenda neza. Icyo ndi kunengera umuhungu rero, kuvuga ngo karatumira abantu bagera kuri 500, baramwitaba, abapasiteri, abaririmbyi, abaki, ibintu bigenda bisa, ibiryo biratekwa, yewe buri muntu wese ku izamu rye ihagaze neza, kubera ko bwari ubukwe bwari burimo ifaranga, ntawe utaratunganyije ikintu kiwe neza. Ibyo byose umuhungu karabibona, yabishushemo, naho karamasika umukobwa afite ikindi yakinze umukobwa. Shano kuri warambabaje nubwo nacizemo ubwenya bwinshi, akoje warambabaje. Muri mu bantu twagiranye ibiganiro, yaba ari kunsobanura ati mwiza, akazi kazogende gutya, uri kunyereka amafoto ati mwiza, tudekore mwiza ati mwiza, bizamize gutya na gutya, ndetse ufata n'umwanya wabuza kumusanga nijoro mpandekora, turaganira ka sister and brother, turaganira, urambwira ati mwiza, ati nubwo ari abantu bari kunca intege itari koje sinshobora kubireka. Ese uwo munsi wari wambwira ayo magambo, wari umuntu uri kuca intege ngo akakubwira ngo niba wumva bitakurimo ngo basi jewe mumbi suri nyambyanga, urambwira ati ariko sister ngenda mukunda, nta mpamvu ubukwe ngomba kubukora. Nanjye ndagushigikira n'ukunda kubwira ati bro tikose ubukwe bugomba kuba nta mpamvu, nta mpamvu, Imana niyo yubaka, muzubaka nta kibazo. Naho irwatu kutumaske we umefanya mistake, twarakugaye, buri umwe wese wari uri muri uriya bukwe, buri umwe wese wigonye umwanya wiwe, ariko uzi umwanya kandi abantu batinze muri buriya bukwe, uzi kuvuga ngo umuhereye muri dote, arabavuye za Kitengera, arabavuye Mpuja, arabavuye Kasarani, abo bose basiga ibyabo. Time irahenze, abo bose basiga ibyabo, baraza barabashigikira. Mwahindukira ibumoso mukabona abantu mu miryango, mwahindukira iburyo mukabona abashangazi, mwahindukira imbere mukabana banko. Urumva abo bantu bose bigomye ibintu byabo, baraza baravuga ati okay, reka dushigikira abana bacu. Naho wowe uri kutumaska no kugira gusanga ubukwe burangire ubone kaviza. Ndibuka n'ikindi kintu ndisi cyabaye mu bukwe bw'umukobwa wacu. Icyo gihe donc turangije dote, urumva niba ari kubera umuntu yaje nyine avuye mu Bwongereza arushe, yaza muri processus yo gutegura ubukwe, birumvikana yarakinaniwe. Turangije dote, sawa, turangije dote, yarasa nk'umuntu warushe, urumva nyine na stress, urumva kuvuga ngo uraje urutse indege direct icyo cyumweru, nibwo uri kwigeranya ibintu byose, ugenda utanga amafaranga, ugenda ugira gutya, yararushe. None turangije mariage, twarangije kwasezerana, tugiye kuja muri reception, yaragiye guhindura imyenda, kubera ko aho hantu hari ka hotel, ni naho bahise bahindurira kugira ngo duhite dukomeza imihango ya reception.
yahise asanga umuntu unaniweho, ariko byatwaye akanya gatoya ya amera neza, duhita dukomeza imihango yacu muri sale. Ni ukuri ndibuka binjira, bahise binjira direct bahitira kuri keke barakata, bamaze gukata bakurikira umwanya w'ababyeyi gushima, ya dufata ifunguro, ryari ifunguro ryiza riteguye neza, ryatetswe n'abasipesiyalisite. Mambo yalikuwa moto moto, hiyo wedding ilikuwa moto moto, ni ukuri cyane. Bigenda neza pe, bigenda neza, bwari kuko nabivuze bwari ubukwe burimo abana b'abakobwa nyine n'abahungu. Mambo yalikuwa moto moto, baratusinira, bigenda neza pe, bigenda neza. Ariko nyine ikintu nashatse gutindaho ni ukuntu ibyo bintu byose zagiye biba, iyo mihango yose ndi kuvuga, umuhungu haturebera muri humwe akavuga ati ese uko barategura ibiki, ngiye bino bintu simbirimo. Ni ukuri turakugaye, turakugaye wa mugore wabariya abana bari mu kuvuga ngo twaje kukugaya. Natwe ni ukuri twaje kukugaya. Ino videwo uyirebe, ndabizi urayireba, ndayishyira kuri sitati yacu urayireba, wigaye wigaye, wagize amakosa, wadutereye umwanya w'ubusa. Ariko uzi imbeho yadukubise, ni ukuri yari muri periyodi ikonje, twakubiswe n'imbeho hanze, ariko nyine nta kundi twaravugaga ubukwe bw'abana bacu bagende neza. Numva nari umubyeyi, ujya iyo uhagarariye ubukwe ari wabudekora uri umubyeyi, kandi nta kindi twari tubafatiye icy'iburyo kugira ngo ubukwe bugende neza, bubake, nicyo twabasabiraga. Iyo mbeho yarengera iradukubita. Ndibuka muri icyo kigo hari ari umusekirite yari yacanye hanze, twebwe n'uwo muzamu twaraye dukutwa n'imbeho. Mbwira abo twari turi kumwe ati mimi naenda kidogo pale tibaridi naniua, ndagenda ndicara ndota. Urumva nivyerekana ko aho hantu hari hakonje, ariko turemera dukubitwa n'iyo mbeho, turavuga ati mpaka dushingira abana bacu ubukwe bugende neza, uko bimera kose, imbeho ibe nyinshi ibe nkeya, tugomba gushingira abana bacu uko bagenda neza. Ariko waradukoshonye, wakoze ikintu kitari cyiza, ni ukuri turakugaye, ntabwo ari byo, ntabwo ari byo. None ugera no mu Bwongereza naragukurikiranye, washima Imana, ushima fiyanse wawe, ushima bofu wawe, mwarakoze, mwaramfashije, urangije murahinduka. Haki nifanya mistake, nawe wigaye, ibintu wakoze ntabwo ari byiza, n'abantu ntibabishimye, n'Imana ntiyabishimye. Ni ukuri yumva bitakurimo, ujya ari ukuntu ushobora gutangiza umushinga, bibaho. Ushobora gutangiza umushinga, then nyuma ukavuga ati okay, tibiro bintu akubwira ngo nyuma nzamwange. Yarataye umwanya we, yarataye amafaranga ye, yarangije kubishyira mu mutwe wige, aho kugira ngo umuhemukire bize umutware igihe umutere trauma. Reka mbivemo, ni jewe ndi wowe, niyo decision ari gufata. Cyagiye aza ku kibuga cy'indege, ukabona uko umubonye, kubera ko mwakundanye online, ukabona uko umubonye siko biri, my friend, nuko ntitwari no kukugaya, wari kubihagarika before, mbere. Ariko kubona umugeni yaraje arakudekaraye, ugeze mu bazungu, ugeze muri ibi bihugu byo hanze, ushize akaguru hejuru kandi ufunguye amafrigo, we uravuze ngo no, ngo si size yangu. Size yako ni gani? Kwani wakati ulikuwa unamwambia mimi nakupenda kuja tufanye wedding, ilikuwa ni michezo, kuna mchezea tu akili. Mungu akusamehe. Size yako kwa nini hakuichagua before? Utoruto twana tudukobwa mwari muri kumwe muri Kenya cyangwa Uganda cyangwa ahandi wabaye, kuri warahemutse, nge narakugaye. Niyo mpamvu navuze ati nzafatira ufite mukubwire wagize amakosa, twarakugaye, ibyo bitaga ari byo, ni bibi, si ibyo umuntu bibi. Wahemukiye umukobwa wacu, wamutesheje umwanya, yadepanshe yaba ari amafaranga yiwe, yaba ari umwanya wiwe, yaba ari ibitekerezo bye kuri uyu munsi, waramuhemukiye, turakugaye, wagize nabi. Ico kintu ntabwo ari cyo, n'abandi bari inyuma bagishaka gushaka ntibakakwigana, ntibagatera ikirenge mu cawe. Uri umuco mubi, ni umuco mubi, guhemuka kose ni kubi cyane. Ni ukuri waraduhemukiye, wakoze ikintu kibi cyane. Ugize ngo urebe abantu bari babigushagaye wa munsi, imiryango, inshuti, none se ko aba bana bakwambariye irose urabigisha iki? Urumva nabazuza bavuga ngo okay, ngo umuntu uriya watwambariye cyagiye ngo yakoze gutya, ngo reka natwe tumwigane.
hari umwana ushobora kuba agita akavuga ati tinaje agakundana n'umuntu uri hanze aze dukore ubukwe narangiza nangeza hanze niyacane na yeye kubera ko wamwigishije wamushitse ipica itari nziza mu maso ye. Ariko sivyo mbifuriza abana bacu, mugende mumwihorere ibyo yakoze n'ibindi turabigaye. Nawe mama nubwo vyabaye tuci igitege ubuhemu bubaho, ariko buri Imana igufitiye ibipango, igufitiye ibyo iri gutegurira vyiza bitari bibi. Ifite indi migambi myiza kuri wowe. Nukuri nyene icyo nashatse kukubwira, ugende utandukane nabo, ukure mu bitekerezo byawe, ube strong, ukora akazi kawe nguko wakoraga. Hari vyiza buriya wasanga ari uwawe ukiri muri envelope, atari uriya muhungu waje kugutesha umutwe, waje kwinjira mu buzima bwawe. Kuriya hari wundi wawe, wewe gusa pfukama usenge, ukomeze utuze nk'uko wari utuje mama. Umuntu wivugira makeya ndakuzi, wikomereza ubuzima bwawe, use nkaho ntacyabaye n'ubundi ntimwari musanga wamusanga aho ntacyabaye, ariko usibye ko biragoye nyine kuzakira, ariko ndabizi warabyakiriye. Burya ibyiza n'ibibi byose twumva kuzakira. Ugende ushikame, ukomeze, usenge, wihangane. Imana igufite imigambi myiza kandi byiza biri imbere. Murakoze cyane, turabashimiye mwese mwaranye natwe muri iki kiganiro tubahaye. Imana ikomeze ibagire neza, kuri twirinde gukora ibikorwa nka biriya, ntabwo ari byiza. Nubwo nakomeze mbishyiramo igipindi cyinshi, ariko si byiza gukuri. Biriya bintu bimunga umutima w'umuntu cyane cyane, biteranya imiryango. None se urabona kiriya famiye yaje gusabira iyindi, bakadepansa ibintu byabo, umwanya wabo, bakishura amasare aheze. Niyo gasariga muri Kenya ni sare iheze cyane. Ibyo zose n'umukobwa yabikoraga. Urumva icyo ni ikintu gishobora guteranya imiryango, kikazana umwuka mubi hagati y'imiryango. Ni ukuri twirinde ibintu by'ibyo, ntabwo ari byiza. Ntabwo ari byiza, yaba uri muri Amerika, yaba uri muri Canada, yaba umuntu wese uri hanze ushaka muri Afurika, cyangwa se uri muri Afurika ushaka hanze, twirinde uwo muco. Ntabwo ari mwiza, ntabwo ari mwiza kwizeza umuntu ikintu kitakurimo. Kuba kitakurimo, acana nayo, nta rubanza rurimo. Wumvishe ikintu kitakurimo kugira ngo ukijemo, then uhemukire umuntu n'ibyo bibi. Ariko wumvishe ikintu kitakurimo kuvuga no, mimi naachana nayo, hakuna mwenye anaweza kusema se umefanya hivi. No, ico gihe ahubwo aragushima akatabwira ngo n'umuntu ejo bizogende gute, akafata iyi decision selon ibyo niko mbyumva. Nibyo bizima, si kimwe no kuvuga ngo uziyangajemo, umutereye umwanya, aradepanshije, bimugiye mu bitekerezo. Yonagira reka na trauma se niki, trauma nibyo bintu byose abahuye nabyo. Kandi abantu bakira ibintu bitandukanye, aruhita wakira ikintu byoroshe, akaba n'ubundi wakira ikintu bitandukanye. Uzwa n'umuntu woniyahura, yakora analyse, akareba urugendo yafashe, akareba ibintu yadepanshije, akareba umwanya we, akareba abantu bamushagaye akora iyo wedding. Hari abantu bose bakora reaction zitandukanye. Hari ushobora kuvuga ati ibi ni biki, akaba yakora indi reaction. Ariko turakuzi mama wari umukristo, warabyakiriye. Rero twirinde igikorwa nk'iki gishobora kuzana umuntu muri risike, kandi wowe wabiteguye uzi ko bitakurimo, ariko wakomeje kubitegura ukabishyira muri mugenzi wawe, wowe bitakurimo. Ni umuco mubi, tugende tubireke. Ntabwo ari byiza, ntabwo ari byiza nshuti zanjye, ntabwo ari byiza nshuti za MK Family TV. Ni ukuri twakubwira twese ngo turebere hamwe hejuru y'ubuhemu nk'ubwo. Ntabwo ari bwiza, ubwo ni uburozi, ubwo ni uburozi bukomeye cyane, bukomeye. Ibyo ni ibihusho, mugende mubireke. Ni bibi pe. Abantu bose bagiye babikora ibyo bintu turabaneze, ntabwo ari umuco mwiza. Niba ikintu kitakurimo kireke hakiri kare, we kumuterera umwanya use nk'umumasika undi watazi ikiri inyuma yabyo. No, yose tabia mzuri, tabia mbaya. Murakoze kubana natwe. Imana ibahe umugisha. Tubifurije amahoro y'Imana, mugire umunsi mwiza, abandi mugire ijoro ryiza. Turi kumwe. I love you. Bye. Nawe utaha. See you.